Mu Rwanda, Dieudonné Ishimwe usanzwe utegura irushanwa rya Nyampinga rizwi nka Miss Rwanda yatawe muri yombi mu ntangiriro z'iki cyumweru akekwaho ibyaha bifitanye isano n'ihohotera rishingiye ku gitsina. Ni ibyaha bivugwa ko yakoreye bamwe mu bakobwa bagiye bitabira amarushanwa ya Nyampinga mu bihe bitandukanye. Mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana yavuganye na Bwana Thierry Murangira uvugira urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ku ifatwa rya Dieudonné Ishimwe. Ubu afungiye kuri sitasiyo ya RIB i Remera, iperereza rirakomeje kugira ngo hakorwe dosiye izashyikirizwa ubushinjacyaha mu gihe cyagenwe n'itegeko. Ibyerekeye uko RIB yatangiye gukurikirana iki cyaha nk'uko warumbajije, ubundi RIB ihabwa uburenganzira n'itegeko ryo kuba yakurikirana ibyaha ibyibwirije cyangwa iregewe, ndetse n'ukekwa akaba yafatwa agafungwa igihe cyose hari impamvu zifatika impamvu zifatika zemewe n'amategeko zituma umuntu runaka akekwaho icyaha. Rero bumwe muri ubu buryo nibwo bwakoreshejwe, ndetse icyaha ubu ngubu kikaba kigikorwaho iperereza, ibimenyetso bikusanywa. Ni ukuvuga yuko ntabwo ari umukobwa kanaka waje kuri RIB cyangwa se ngo ajye kuri polisi arege, ni amaperereza yanyu mwashingiyeho mubwira Dieudonné Ishimwe ko atawe muri yombi. Ubundi mu kazi kacu ka buri munsi urwego rw'ubugenzacyaha rushinzwe gukumira, gutahura ndetse no kugenza ibyaha. Rero ni muri uru rwego rwacu rwo gutahura ibyaha bikaba biri gukurikirana. Kugira ngo byumvikane neza, aya marushanwa ya Nyampinga mu Rwanda amaze igihe kirekire, kandi uyu Ishimwe Dieudonné ari mu bamaze imyaka myinshi bayategura. Mutuvunguriyeho gatoya, iri perereza rya RIB rimaze nk'imyaka ingana iki, rimaze igihe kingana iki kugira ngo ribe rigeze ku musaruro w'uyu munsi? Ntabwo navuga wenda ngo twari twanaripfundikira, kuko n'ubundi riracyakomeza, iperereza riracyakomeza, kandi ibi byaha rero byagiye bikorwa mu bihe bitandukanye. Ubwo iperereza niryo rizagaragaza byatangiye iki gihe, iki gihe hakorwa ibi ngibi, cyangwa se n'ubundi buryo iperereza rishobora kubigaragazamo. Ngira ngo ubu twategereza wenda iperereza ry'ibanze icyo ryazagaragaza. Mwaba mufite umubare runaka w'abakobwa bashobora kuba barahohotewe muri abo bitabiraga aya marushanwa ya Nyampinga? Ntabwo twavuga ngo dufite umubare uyu n'uyu, kuko iperereza riracyakomeje. Ushobora kuvuga ati mfite uyu nguyu, ejo rikagaragaza undi. Tugiye mu mibare ntabwo byaba ari byo, kuko iperereza riracyakorwa. Igihe urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwasangaga Ishimwe Dieudonné rukamumenyesha yuko aregwa ko atawe muri yombi, mumaze kumenyesha icyaha akurikiranyweho yacyakiriye ate? Birumvikana uko yabyakira igihe cyose iyo bakumenyesheje ko ukurikiranyweho ibyaha nk'ibi ngibi biremereye, ugira ngo nawe ubwawe wakumva uko yabyakira. Ariko ibyo byose ntabwo navuga ngo yabyakiriye neza, agaragara nk'utunguwe kuba iperereza rishobora kuba ryakozwe rikaba hari ibyo ryagaragaje. Ibi bikorwa by'abakoresha bahohotera abakobwa babasanze babagana ni ibikorwa kunze kubona aho ngaho mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha? Ni ibyaha iyo tugerageje, iyo dukoze gutahura ibyaha tukabibona, turabikurikirana, kigakurikiranwa kigahabwa umwihariko, kuko ni ibyaha u Rwanda ku buryo bw'umwihariko rwahagurukiye kurwanya. Ibi byaha bishingiye ku gitsina bikorwa ni ibyaha nyine urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rufatanyije n'izindi institutions n'ibindi bigo dufatanya, ni ibyaha twahagurukiye kurwanya. Ndetse hakaba hariho muri urwo rwego hakaba hariho na Isange One Stop Center ikora kugira ngo ifashe kurwanya ibi byaha. Niba hari n'uwahohotewe bamuhe ubutabera, ni ukuvuga ngo uwakoze icyaha akurikiranwe, bamuhe ubuvuzi ndetse bamuhe n'isanamitima. Isange One Stop Center rero ziri mu bitaro bigera kuri 44 mu gihugu hose. Ubwo ni uburyo bumwe bwashyizweho na Leta y'u Rwanda kugira ngo mu rwego rwo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina, ndetse ababikorewe babone ubwo bufasha navuze bw'amategeko, bw'ubuvuzi ndetse n'ubw'isanamitima. Thierry Murangira, umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB.